Principe, abasore bo muri kino gihe cyacu bazahangana n'intambara ishaririye igihe cyose bazaba bagiye kugendera ku mahame meza. Umunsi umusore azahaguruka avuga ati: "Uhereye none ngewe kumera nk'abandi, njya mbona nkabona bambaye, ariko ntabyo nta nubwo bijya bingora cyane." Ndavuga nti n'ubundi umuswa nuko yakora, nuko yakubona ukabona yambaye inkweto z'ingozi zitagira amasogisi, akumva ko ubwo ibyo byaciyemo, akibagirwa ko iyo nyamaswa, kugira ngo uruhu rwayo rujye kunyura mu nganda, ruzasigwa imiti kugeza ubwo ruhinduka urunese, harimo imiti utareba ukundi ingana. Iyo miti iyo imaze gukubitana n'ikirenge kitambaye amasogisi, yarangiza ubushyuhe bukaza, birazamuka bikazatera indwara z'ibirenge n'iz'imitsi. Yarangiza ariko we akavuga ati: "Ariko nibyo bigezweho, umuntu kwambara amasogisi ni iby'abasaza." Uye, ntabwo ari iby'abasaza. Ntabwo urabona umuntu agiye kwambara, yarangiza mwebwe muza.